Yes, rakora nyine mbasuzetse mbifuriza komeza kugwa neza mu muri mudukurikiranye. Umunsi ku munsi nongera nsuza abantu bari mu Rwanda. Ndetse abantu bari mu cyo turwaye tugize u Rwanda mbabwira ngo turakunda kandi tuhora tubatekerezaho. Uko mubireba turi Nyamata aho ri kubera igikorwa cyangwa se ikorwa cyiswe Iwacu Musika Festival aho twaje kugira ngo twifutanye n'abanzi batarukwe ndetse tubereke irimo kubera hano hantu. Aho uyu munsi hano hantu ubona hitabire n'abantu ba benshi cyane ndetse ubona ko bakubise ibibazo baje kureba abahanzi cyangwa se abanyamuziki bakunda kwa kanya murabona ko ku rubyiniro hariho uwitwa Dana none aho yabanjijwe n'uwitwa Rutijowe nawe ni umuhanzi waje kwitwara neza kuri stage ndetse ashimisha abantu baje hano nshaka kugira ngo tugira tubere kudushya n'udukoryo cyangwa se udushya tuye turanga kino gitaramo tubona kugira ngo tuganire n'abantu batandukanye baje kwitabira cyangwa se abantu batandukanye baje kureba uko Iwacu Musika Festival yabaye ndetse mbibutsa ko ari igitaramo cyangwa se ari igikorwa kiba kugira ngo gishimishe abanyamuziki cyangwa se abakunda muziki nyarwanda ndetse abonera kugira ngo duteze imbere umuziki nyarwanda reka dukomeze twikirane abaturage cyangwa se abafana batandukanye bari hano bitewe n'uko biyumva cyangwa se bitewe n'uko bishimye kuri uyu munsi ndetse mbaragira kuzakomeza gukurikirana n'ibindi bice bitandukanye aho tuzagikeza nihuye kugira ngo dukomeze naho turebere hamwe uko abafana bishimye cyangwa se uko babyakiriye muri rusange njyanitwa mwene Jason turakomezanya urabona urokirita abantu bikaryo ukareme umuntu nka madederi yaragushimiye kuba waramuremye bikagenda kuri nta utekereza kuba washinga ishuri ugafasha abantu kwiga sinema oya njyewe ntabwo ari ubungubu njyewe ishuri ryanjye niryo kubazana bakaza gukina iwanjye abandi bakababona ndakeka ko ari benshi ntabwo ari madederi gusa harimo abandi benshi bagiye mu yandi maproje ba sasa ba jojo bose bari mu yandi ni uko nguko kandi ngenda nakira abana bato batandukanye cyane cyane ngiye rero formation ni ugukora kurusha gutanga teori hari ikintu cyanshimishije n'ubungubu mvuga ni warakoze cyane nabonye muri shuwadiro wowe na kenya umugero rwose mwifotoranyije ndavuga nti wawe urabona wowe umeze neza cyane kugira ngo kanyombya rukiritwe muri shuwadiro mwaba mwabigize muri wari cyangwa mwabigiyemo inama oya njye ntabwo nshinzwe castingi ko iriya poroje ntabwo ari iyanjye n'ibijyanye na castingi wenda bambaza ariko ntabwo najya kubeshya ko ari njye urokirita ntabwo ari njye urokirita madederi yagiye kuri instagram ye yandika ibaruwa ndende aguse agushimira ko wamufashije abenshi twatize yarasezeye na kibonge tupi yawe yaranditse ngo kudasezeye wowe ntabwo wagize ubwoba niba baruwa utarabona igice cya nyuma gisoza oya nta bwoba nagira kuko umukinnyi ni nk'umuririmbyi ni nk'ubwato bamwe bavamo abandi bakahaza gusa umuntu yaba abuze umuntu w'ingenzi ariko ntabwo byantera ubwoba oya nta bwoba byantera gusa uba ubuze umuntu w'ingenzi ariko n'umuntu usibye no gusezera poroje hari n'ugira cya gapfa none wabigenza ute se kamubaze ikintu urabona wowe na kibonke muri inshuti cyane n'ahantu hose kibonke ari avuga ko ari wowe inshuti magara yagize cyangwa ari wowe wasupe hari ukuntu bagira filime ebyiri wenda ngo umuturanyi bakagira n'icyaremwe gishya wowe ntabwo poroje gashya ka filime apanira poroje ukora ngo yo kubaza no gusubiza nta poroje ya filime buteganya yindi njyewe ntabwo ibintu nkora ntabwo ari ikintu kimwe ni umuhanzi ngira rero uko negura ibintu byanjye abari papa sava hari twe twenyine hari n'ibindi bizaza hari n'izanditse zirangire ariko ntabwo ari byo byanjye by'ako kanya njyewe muzagenda mubibona umunsi ku wundi havuka ikintu gishyashya nanze rero kuba yuko abantu bakeka ko ndi uwa sinema gusa genda umuhanzi ndagutse kubona mfite ininyanyi yawe wanyiherere nyabona ko mfite ininyanyi yawe wanyiherere none inyinya akaba ariyo kondisiyo ya kasitingi se ntabwo inyinya yaba kondisiyo ya kasitingi hasabwa ibindi
reka ngushimire kugira ukomeze utaramano ukomeze unafasha imano z'u Rwanda ukomeze utere imbere kandi imana ikomeze gutiza imyaka tukugire tuguhorane amano kandi uyakuyeho nibe niyumbwira agatsinsino bavuga agatsinsino naho gusitaramano ni bibi ahubwo gusitara agatsinsino urumva ko bitakunda ariko amano se uransigira iki DJ Black, what's up, my brother? What's up? Umezaneza. Umezaneza. Urachomo. Urachomo. Urasaneza, brother. Thank you, bro. Man, how are you? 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 How Ibitaramo bya iwacu na muzika festival icyo birimo birafasha birimo biragenda bikura abanyarwanda mu bwigunge yego n'umunyarwanda utabasha kugera i Kigali umunyarwanda utabasha kwa fodingaga hotel cyangwa se muri stade cyangwa muri arena ubwo barimo baramusanga iwe muri karitsiye bakamwereka umuziki ku buntu za ngoma zose za ndirimbo zose yirirwaga areba hano ku mateleviziyo izo mva ku maradiyo atarahura n'abasitari baziririmba ubungubu barimo barabageraho iwabo muri karitsiye ni byiza cyane ko birimo birafasha abantu nyine kubakura mu bwigunge uri umu DJ byaga byakunda ubuzwi ubuzi neza umuntu ugezweho muri icyo gihe cyangwa se indirimbo zigezweho ninde ubona uyu munsi uri gukubita stage abantu b'inyamata bagahita bavuga bati furemu umuntu yatwemeye icyiza gihari ni uko bajya gutegura line up yabaye uno munsi bagendeye ku bifi bikomeye cyangwa se icyo twakwita ibifi binini ntabwo numva ko hari umuhanzi ushobora kuza kujya hejuru ya Bruce Melody ntabwo numva hari umuhanzi uri buze kujya hejuru ya Chris izi kubera ko amahiti yose ubundi hano ni nko mu mujyi abantu benshi bazi nyine abo bahanzi bagezweho cyane niyo mpamvu ubona audience nta kintu cyinshi irimo irafasha Ruti Joel kubera ko ntabwo afite performance iri hejuru cyane ariko ntabwo nzi ko hari umuhanzi uri buze kujya hejuru ya Bruce Melody cyangwa Chris Izzy duo ya MC Buryohe ndetse na Bianca uyibona ute dusoza ni nk'uko wavuga ngo Anita Pendo na Tino bahuye na Bisoso si abo bonyine kuko ugiye kubavuga ukibagirwa DJ Trick ntabwo babasha kugirana connection kuvuga ngo ni uguterura abantu basanzwe babana n'ubundi ukabazana mu kazi ari bamwe reka gushimire brother urakoze meza Jean Precio asante kubera ko ibitekerezo bivana mu bantu iyo naje mu bitaramo nk'uku nk'uku naje ahangaha mba naje kwishimisha ariko mba naje kwiga waje kwiga njyewe mpora niga yego wakoze umuziki igihe kirekire ndetse wagira amahirwe yo kwitabira ibitaramo bigiye bitandukanye ubona ari iki kidasanzwe uyu mwaka kiri muri MTN wacu na muzika ubona ko abantu batangiye kubyitabira abantu barabikunze ikindi kuri performance z'abahanzi ni sawa cyane nta muhanzi uza atateguye kuko ubu ngubu umuntu wese ugiye gusohora indirimbo abanza kwitekerezaho agasohora indirimbo nziza n'abahanzi basigaye bategura stage zabo ukabona ko ari wa muntu ufite ikintu agiye kwereka abantu kandi ni urwego rwiza umuziki w'u Rwanda ugezeho ni iki twakwishimira umuziki nyarwanda nonaha twakwishimira ko ibintu birimo gusohoka biraryoshye umuhanzi ugiye guha ikintu abamukurikiye arimo kugitegura ni ibintu bitarimo kubahatisha nta kubahatisha bikibaho hano mu muziki abantu benshi nk'uko nabivuze bakunda imyandikire yawe bakavuga yuko uri umwe mu bahanga dufite beef iri hagati ya The Ben na Melody dufite nihangana abenshi barishinze itangazamakuru ko ibyo bikora wowe bibona gute yewe mbibona nk'iterambere ry'umuziki kubera ko iyo hari abahanzi hari abahanzi barenze babiri bivugwa ko wenda bari mu ihangana ryubaka mbibona nk'iterambere ntabwo mbibona nk'ikibazo ni ibintu byiza cyane buriya ntabwo ari byiza kwicara ku gasongero wenyine
hatari abantu bagenda bagusatira bashaka kuvanaho yego iyo hari abantu bashaka kuvanaho nawe ushaka kugumaho ni ibintu byiza cyane ntabwo ari ikibazo The Ben mwarakoranye mu bihe bya kera ko nawe uri uwa hambere yes twakoranye n'indirimbo ungana mungu ungana mungu wowe iyo urebye Ben arushije melody arushije The Ben bose n'abahanzi beza bombi bari ku rwego rwiza cyane ahantu namwe kuri iyi si bataririmba kandi ngo bemeze ababateze amatwi The Ben mwakoranye korabo ni iyihe karite ubona arusha na melody twakoranye melody mwarakoranye ni iyihe karite umwe arusha undi harimo umwe uzi gutegura cyane ibintu bye bikajya muri public bitwika cyane undi nawe agategura studio neza agasohora akantu kayunguruye mu matwi uwo ninde badutandukanyirize urumva umwe muri bo ategura ibintu bye neza muri studio agasohora utuntu tuvuga neza undi muri bo nawe agategura ikintu kimeze nko gutegura public yego hagashya ntabwo ndimuvuga amazina ariko kubera ko ari babiri umwe muri bo arahita yiyumva umunyamakuru akaba n'umuhanzi Nyarwaya Inosa mu minsi ishize akora ikiganiro yavuze yuko muri industry harimo n'amarozi ndetse bamwe mu bahanzi badindizwa n'amarozi nawe niko ubibona se byaba byarigeze bikubaho ntabwo ariko mbibona nta nubwo byigeze bimbaho ntabwo ariko mbibona niki wabwira abafana bawe n'abakunzi bawe muri rusange nababwira ngo bakomeze bakunde umuziki wacu umuziki wo mu rwanda bakomeze badushyigikire ni ibintu byiza cyane asante sana urakoze si tumeze neza urakomeye witwa nde nitwa wini waje muri emutiyeni wacu na muzika waje gufana nde abahanzi bose ndabafana nkunda umuziki muri rusange utuye ahagana he ndi kigali yego kimironko iyo nk'iki kirori kibaye ni iki kikwereka cyangwa ni irihe somo ukuramo kuzana abantu hamwe ni imyidagaduro nyine ni ukwidagadura umuntu amaze icyumweru mu kazi muri sitiresi iyo rero hagize ikintu cy'igikorwa gihuza abantu nk'aba ngaba abanza bakaririmba bumva ari ibintu byiza cyane dufite ihangana mu muziki rihuje melody ndetse na The Ben ufana nde bombi ndabafana akicari kuko buri wese nyine afite umuziki mwiza kandi buri wese afite umwihariko we everyone is unique kandi nizera yuko akarusho k'umuntu ku giti cye nyine ariko umukundira niyo ndirimbo ya The Ben ukunda nkunda habibi habibi ni cye gitero nkunda refu refure ok urakoze cyane urakoze nawe noneho ngaho uriyumva gute mva ndikumva ndi sho urumva ishyo ntabwo uri kubibona ko nafashe n'icyo kunywa muri aba bahanzi bahari yaba Bruce Melody yaba Kenny Sol Dayna None ndetse na Chris Easy ndetse n'abandi bagiye batandukanye ni nde waje uje gufana Chris Easy niyo ndirimbo y'ukunda iriya aherutse kuzana nshyashya aherutse guhanga nshyashya yitwa ano ngo nisanze nkunda umuntu ntazi yesi wandirimbira akantu gato nisanze nkunda umuntu ntazi nisanze nkunda umuntu ntamenye onana sikosa onana sikosa iyo bino bitaramo byabereye hano biba bisobanuye iki nk'umuturarwanda n'abantu baje kubyitabira biba kugira ngo nyine bitume abantu bishima abafite umubabaro baruhuke mu bwonko nyine bamere neza cyane cyane urugero nkanjye nari maze nk'ufite utuntu tubaza tudusiteresi ariko kuva twashize urakoze cyane witwa nde mariyamu umeze neza mariyamu amakuru y'iminsi
iwacu MTN na muzika yabereye hano mu Bugesera waje gufana nde Kenny Soul na Bruce Melody ni ndirimbo ya Bruce Melody ukunda sohokare nyinshira imwe ntari ibi kuyara ubwinshi bwase rero arantari ndirimbo nshyashya afite ego kubera nshyashya cyane niyo nushaka uririmbiza cyane ari ibi Shabiranja utariko ndamukunda byataye. Ndamukunda. Hano haba habereye iwacu na muzika abanyarwanda benshi barabyitabira cyangwa abaturage bibabisobanuye iki kuri wowe? Bisobanuye kwishima kunezerwa. Ngende umuntu atagikunda kugenda ngo ndavanga ngo ndasohoka ahantu wenda ama night club aki bingi binyine sha bifasha kuryoherwa kabisa. Nanye mba nishimye nisanze mu bandi nyene to. Yego. Niki wabwira Bruce Melody kumukunda? Kwera ndumufana wiwe cyane sinamubwira ngo ndashaka kora pa kwera ko ari umuhanzi ariko namubwira ko mukunda cyane cyane birenze urakoze cyane papa umeze gute meze neza witwa nde nitwa Cyizere urumufana ndumufana w'indirimbo nyamuzika mu buzima busanzwe ariko ushobora kuba unakunda kuri amace ufaniye ekipe ufana Bugesera FC hano habereye MTN wacu na muzika nuwe muhanzi washe gufana MTN na muzika mfana Bruce Melody Bruce Melody mfana na Bugesera FC kandi nkakunda na Bwiza niwe muntu muhanzi nkunda ukorana na Bruce Melody nibo bafana nkunda bakunda indirimbo nziza cyane kandi baririmbye n'indirimbo nziza cyane niyo mpamvu naje no kubafana niyo mpamvu nguma hano ningiye ndirimbo niyo ndirimbo ya Bwiza ukunda indirimbo ya Bwiza ni indirimbo ya Bwiza gatoya indirimbo ya gatoya yego indirimbo ya Bwiza nkunda ni ingi twakoresheje mu gihe cyo kwamamaza umukandida wacu yitwa ngo iki Hogera nyikuririmbe ririmba Hogera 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 ariko gusa nshobora kutazi ibice byayo ariko ndayizi ndayikurikirana cyane wakoze cyane urakoze cyane namwe